La shalom. Sema devise n'inganda ya kati. aho Moteur de vis. aho Arrestation de coûts. Imprime Changement de masse. Animation des affaires. Accord. Angrumara ça fait. n'imfizi zigiye kurwana iyo mutazikijije mureke mbabwira abanaziri agaciro mufite suko muri benshi cyangwa se muri bake cyangwa se suko muzi kuririmba no kubyina siko gaciro kanyu pi agaciro kanje suko mpagarara hanga ngo ndabwiriza agaciro shikaba pasteur suko bayoboye urusenge siko gaciro kabo agaciro k'umukristo wese waho ni pasaka mureke mbabwira umuntu wese utarakira pasaka habe nubwo yobyina habe nubwo yosara habe nubwo yogira gute abakiriho igisuzuguriro ariko iyo iriho pasa haleluya kiza kidukuraho igisuzuguriro ni pasaka pasaka ya gatandatu ni ya karindwi ni pasaka zo mu bana iya mbere ni ya kwa Hezekiya umugabo witwa Hezekiya muzamwumva Imana yongeje imyaka ingahe 15 Kuva ibice 11 12 umurongo wa 11 12 no kuri 11 haravuga ngo uku abariko muzazirya uku abe ariko muzazirya muzazirye mukenyeye icambere muzazirye mukenyeye mukwese inkweto cha kabiri muriko mwakwese inkweto mwitwaje inkoni cha gatatu mwitwaje iki inkoni muzazirye vuba vuba kandi muzazirye vuba vuba iyo niyo pasika y'Uwiteka amen iyo niyo pasika amen y'Uwiteka dukomere Imana amashi uko aberko bazagira gute bazazirye vuba vuba bazazirye bakenyeye bazazirye bitwaje inkoni kandi bakwese n'inkweto iyo niyo pasaka mu yandi magambo pasaka ni ukurya vuga ngo tugiye kurya hanyuma ahimbazwe Yesu ahimidiwe Yesu ngiye kubabwira pasaka kandi pasaka irabatibukamu ndababwira pasaka Hallelujah. kandi gusa ndihuta mvuge minota mike kuko yo tizigira izigora kuyivuga umwanya muto ariko ndabivuga umwanya muto kubera ko umwanya nyine wagiye kandi nabonye mwatsi ngiye kuba kwita ngundi muriro noneho mwake turashimira umuvuga butumwa umaze kutubwiriza Imana ihumugisha muri iyi myaka yarishize yose nari ntarabona umusore ushobora kubwiriza ngo avuge Bibiliya uyu niwe mbonye niwe muntu numvise uvuze Bibiliya kandi none igitangaza cyabaye avuga Ibrahim kandi murabizi ko ari we inshuti yanje none numva aramuvuze ariko aramuvuga ubundi itangiro ryose ry'ubutumwa bwiza ni kuri Ibrahim Imana iguhumugisha uvuze ibintu bikomeye kandi byiza kandi uvuze Ibrahim neza utubwiye kwizera Imana ikuduhe Yesu aja mu ijuru yarangije ibintu byose ariko agendana impungenge imwe gusa yaravuze ngo ningaruka nzasanga kwizera ko kiri mu isi nuvuga ngo kwizera nishingiro ry'ibintu byose niyo nkingi y'umukristo Imana umugisha wa
icya kabiri ariko noneho mumeze gute simbaherutse ga none mbonye mwarabaye kundi muzi ko igitaramo cyose cyaje inaha igitaramo cyabaye gute hano habaye igitaramo kimeze gutya naherutse kera muri nko hejuru cyane ukuntu mutitse ibirenge ariko noneho mbonye ibintu bisha ariko hano hari igitaramo muzi ko rino rango ari igitaramo ari hano kuri uyu musozi hari igitaramo ndakibonye hano niba ari ukoga kiri muri iki cyicaro narakibonye bushize mbona giteye ukuntu kirimo imbaraga z'Imana ariko si iki cyicaro ni imitima yanyu Imana ishimwe ko muri mu gitaramo uwo bazitura gutya uwo bazitura mwo kwama mugenda mukageza nka saa 9 z'ijoro ariko ga amasaha nayo ni uko niko ateye ugenda utegura umunsi wo kuramya no guhimbaza apana tukabwiriza nk'iminota nka 15 tukaba nkabavuga Yesu gutya itanu hanyuma tukabyina nk'amasaha 5 tugahimbaza niho mbaye mbona twoba nk'abakora ibintu naho gutya bene aka kanya gatoya nk'ukuntu mbonye mwari mubaye ntago bagarura Imana ibaho umugisha ndishimye cyane kubwaha hantu kabisa ko mwakuze cyane kandi mwabaye abagabo turashimira wahayoboye mu gitondo twavuganye n'umwana muzima cyane w'umukristo yarabanza ambwira amagambo meza nyine aranyatsa hari ukuntu yanyakije Imana igumugisha pa kandi sinzi uko wangize nyine wamyungira gutya yamakora ku kanyenyeri uwo mwana n'umugabo cyane mu gitondo nicuye gutya yamakora ku kanyenyeri Imana igumugisha pa kandi uyu mwana mumenye vuba cyane turi igisenyejo bundi niho nakumenye ariko umuntu naramubajije ambwira ubuhamya bwawe nsanga uri umugabo nahimbazwe Yesu Bibiliya iratubwiye nguku abe ariko muzazirye muri kuriya kuntu kune tuvuze Bibiliya iravuze ngo iyo niyo Pasaka y'Uwiteka mpamvu nashatse ko tuvuga Pasaka nuko ahitangirira Bibiliya iravuga ngo Imana yabwiye Mose ngwiri ngo ribe itegeko ngo ryiteka ryose ngo kandi ngo muzahore mujibutsa abantu ngo n'abana banyu ngo muzahore muziririza ngo umunsi mukuru w'Uwiteka ngo ariyo Pasaka y'umwana w'iki w'intama Imana cyubahiro haleluya none rero naje kwibutsa urubyiruko abana bacu n'abandi bakuru barahangaha naje kubiyibutsa ahimbazwe Yesu naje kubibutsa isezerano dufite ni Pasaka murega mbabwire nahimbazwe Yesu ariko Pasaka nimuvuge ngo Pasaka buriya umuntu y'imibereho yiwe ihindutse ubuzima bugahinduka uko yari ameze bigahinduka akabona akazi cyangwa akabona uburyo nyine bw'udufaranga ibyo byose azarya neza umubiri ugasa neza ndetse akanabyibuha ico gihe azagira gute azaja kwipima ku munzani ku biro ngo arebe ko byiyongereye kaba blaze bafite ibiro biki ni ukuvuga ngo ahita aja ku munzani akavuga ati niyongereye 3 azayamamererwa neza kuko yagize gute yiyongereye ahimbazwe Yesu umukristo iyo arimwo Pasaka ubuzima bw'ubukristo bwiwe buba bwahindutse niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ngo abari cyaremwe gisha ngo ibyakera babigize gute biba bishize
ngo byose babihindutse bisha. Ni ukuvuga ngo Pawulo yagendaga wabyiratana akamenya ko yagize ibiro bya Pawulo yagaza byipimira kuri Pasaka akamenya ko Pasaka ikimurimo. Zamuri Imana icubahiro. Ahimbazwe Yesu. Zamuri Imana icubahiro. Pasaka. Zamuri Imana icubahiro cyane. Uyu mugoroba nuwo kurya Pasaka. Hallelujah. Kandi umuntu wese aratahana Pasaka. Kandi nushika wiyaranje ugure soda uvuge ngo iyi ni Pasaka y'Uwiteka. Tibyokunda. Hey! Hey, hey. Kuko hari umunsi umwe abashumba bagomba no kuzobategurira Pasaka tugatanga ifunguro ryera. Zamuri Imana icubahiro. Hallelujah. Pasaka niyo mpamvu Pawulo yagasagenda yamara akavuga ngo tugenda rupfu rwa Yesu Kristo. Mwumve Pawulo we kuberwa kwiwe yagazavuga ngo nico gituma ngo twebwe ngo tugenda rupfu rwa Yesu Kristo ngo mu mibiri yacu ngo ubugingo bwa Yesu nabwo bukagaragara muri twebwe. Iyo niyo fieri yari ya Pawulo. Yamara yanyura mu muhanda gutya akamavuga ngo njewe niratana umusaraba. Ahimbazwe Yesu. Nahimbazwe Yesu. Zamuri Imana icubahiro. Pasaka mufite amahirwe ko mugifite abagabo bangana natwe bakiza kubabwira Pasaka. Kucyumweru wakoze ikintu kandi ugume wiyegereze rya pendo. Rya pendo ryakoze igitangaza kucyumweru. Hari ukuntu kucyumweru Imana yakoze ikintu cyane. Nahimbazwa Yesu. Hallelujah. Pasaka y'Uwiteka. Ndio ndio. Pasaka iyo mubonye amateraniro abantu bashuriwe Pasaka ni ukuvuga ngo Imana yururutse. Nahimbazwa Yesu. Imana izivugira mu isezerano ryayo. Isezerano ryawe bakomeje kuribamo twe n'abasogokuru Kuruza. mu gitabo Cy'Umwami handitse amazina Abeli na Enoki, Aburahamu na Mose. Handitse tw'abahanuzi intumwa 12 n'abaho rya zina naje wanyanditsemo. Yesu mwana w'Imana naje wanyanditsemo. Yesu mwana w'Imana naje wanyanditsemo. Abamukunda twese abamukunda twaba turiho cyangwa twaravuye tuzahindurwa duse nawe. Hallelujah. Pasaka. Nahimbazwa Yesu. Hallelujah. Imana ico yavuze. Kandi ico yavuze ni iki? Ni Yesu Kristo umwana w'intama w'Imana. Yamuduhaye. Ni Imana yamutanze mu maboko y'abakomeye baramwica urupfu rubi rutari rumukwiye. Tutekereze ubwo buntu batumye ubabarirwa wemerwa n'Imana yamwishuye uhinduka umwana wayo. Pasaka. Ndio. Pasaka ya Yesu. Mana ishimwe ko turimo Pasaka. Ubu mwese ndabarebye gucya mbona murahindutse. Ndio.
mwese mwise muhinduka nje uhagaze aha mbonye ukuntu muhindutse murarabagiranye. Muzi ko amateraniro y'Abanyasiraheli bagajya baterana ngo bagira gutya bakabona ubwiza bw'Imana bururutse, abantu bose bagakayangana. Duha Imana icubahiro. Haleluya Yesu. Nahimbazwe Yesu. Nico Imana yavuze yatanze umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo aze kuducungura binyuze mu isezerano ryayo ariryo ryitwa Pasika. Pasika ya mbere. Duha Imana icubahiro. Ngiye kubabwira Pasika 10. Ngiye kubabwira Pasika 10. Duha Imana icubahiro kandi. Haleluya. Haleluya. Pasika 10 ubundi Bibiliya yose ni Pasika. Ndiyo. Yose ukumuyibona ni Pasika gusibamo. Nahimbazwe Yesu. Ariko ndababwira za shefu zazo. Za shefu zazo ni 10. Ndiyo kweli. Duha Imana icubahiro. Haleluya. Pasika ya mbere niyo muri Edeni. Muribuka Edeni? Abazasoma Bibiliya. Edeni ni byiza Imana yarateguriye umuntu kugira ngo azabeho ubuzima bwe bwose. Satani iramushuka, imaze kumushuka Edeni irapfa. Ngo yicuza icyatumye mu muntu. Ngo iravuga ngo reka mukureho mwice mukureho. Ariko ngo imbabazi z'Imana ziraza. Ubundi Pasika ya mbere Imana yaduteguriye ni imbabazi. Imbabazi zawe nizo zakishije, urukundo rwawe nirwo rwakishije narabowe. Imbabazi bisobanura ngo ni indahiro y'Imana. Imana irarahira avuga ngo nongeye gukunda umuntu. Urukundo rutandukanye n'urwa mbere yadukunze. Ngo urwo rukundo ngo Satani ntazongera kurunyeganyeza n'ubundi. Imana urwo rukundo yaduhaye ni Yesu Kristo yabonye iravuga ngo ndatanga umwana wanje. Iyi niyo Edeni ya kabiri. Pasika ya mbere ni imbabazi. Pasika ya kabiri ni kwa muzehe Ibrahim. Yamuvuze cyane mwene data. Duha Imana icubahiro. Bibiliya izitubwira ngo Ibrahim ngo niwe sokuruza wo kwizera. Kubera iyihe mpamvu rero? Ni ukubera gusa ko yizeye Pasika. Yanabivuze umunsi yarashora umwana wiwe kumujana kumutamba kuri Moriya. Duha Imana icubahiro. Ariko yarataramye Ibrahim ba. Muri tarama. Ta sente ntake. Imana yamubwira ngo shora umwana wawe umujana kuri Moriya ku muntambiro. Uje kumunyicira kandi igitambo cyoswa. Ibrahim ngo aramaramaza aramujana aramushorera. Ngo ageze mu nzira mushira ku munzani. Ni Imana ngo aravuga ngo wa mana we. Ngaho gature apima Imana apima na Isaka. Ngo abona Isaka araterutse. Imana iraremera. Kurya yaremereye mu mutima we. Ngo aravuga ngo ubwo Isaka aterutse ndakwisha. Ukurapfuye byarangiye. Zamuri Imana icubahiro. Haleluya. Duha Imana icubahiro. Zamuri Imana icubahiro. Aravuga ngo ndakwishe birarangiye mu mutima. Aramujana mugeza kuri Moriya ngo agere kuri Moriya. Mwumva igitangaza cyabaye cyanteye ubwoba nzangira ubwoba aho ngaho nzangira ubwoba njewe. Kuko ubukristo burakomeye ni ikintu gikomeye. Ni urugendo rukomeye kuba umukristo ni ikintu gikomeye. Ageze kuri Moriya umwana warahindukira aramubaza amwikoreje inkwi aramubwira ngo papa ngo kunyikoreje inkwi Tugiye. kandi kabona ufite ingoto ufite n'umuriro. Umwana w'intama w'igitambo ari. Ikibazo kiba kirabaye. Kubera ko Ibrahim kerere yamaze kubona kuko ari buzuke yabivuze. Ngo Ibrahim aramubwira ngo Uwiteka ari bwirongere. Ngo umwana w'intama w'igitamba. Kubera ko umwana nawe yaramaze kumenya ibitambo. Turataramye kandi. Iyo. Kubera ko umwana nawe yaramaze kumenya ibitambo umwana w'imyaka 12. Umwana aravuga ngo nta kibazo muzehe. Tugende. Bagera kuri Moriya ngo bagera kuri Moriya. Nukuri kose umwana aramuhambira. Hari igitabo kimwe nasomye. Kirambwira cucu ubuzima turimo. Umugabo ngo wakomansa aravuga ngo Isaka ngo Isa yaramuhambiriye ngo Isaka abwira se ngo aramubwira ngo papa ngo hano ntiwahambiriye neza amaboko ngo mpambira cyane akazamubwira ngo mpambira neza. Duha Imana icubahiro. Ibrahim afata inkota ayikura mu rwubati ayikura mu mwitero arayizamura gutya ngo ayizamure. Imana iravuga kuko icyo Imana yashakaga ni kimwe gusa icyo yashakaga kugira ngo Pasika ibeho yashakaga igitambo. Iyo Pasika yo kwa Ibrahim isobanura ko igitambo kibonetse. Zamuri Imana icubahiro. Ngo amare yohereza marayika araza aramubwira ngo rorera gukora ku mwana wawe hindukira urebe inyuma yawe urebe. Ngo arareba gutya hindukiye ngo abone imfizi y'intama. Iyo mfizi ngo yari gifashwe n'iki nibi yari ifashwe mu biti kandi yakuza amahembe. Uwo ni Yesu Kristo wari ugifashwe nibi. Nukuvuga ngo Pasika yari ibonetse k'igitambo gikuru. Aburahamu yigeze kumubona mushusho y'imfizi
gitama icyo gihe yari gifashwe n'ibindi icyo bihe birara nguriya araje nguriya yasaraje ikizubazuba uku twese dukomoka muri Isaki cyane kubera ko kiriya gitambo cyo kuri Moriya yanabivuze mwene data hariya kuri Moriya ni naho Yesu yabambiwe niho Yesu yapfiriye kandi hariya niho hubatse urusengero rwa Salomo hariya hari amateka akomeye n'ubu twese n'urusengero rwose rubaho ni ukuvuga ngo hariya ni naho Dawudi umugaragu w'Imana hariya niho Dawudi Imana yamuhereye isezerano ku musozi ku mbuga ya Arunoni duhimana icyubahiro ahimbazwe Yesu haleluya Pasaka ya gatatu ni Pasaka yo kwa Mose duhimana icyubahiro usare Mose ahimbazwe Yesu haleluya mama Mose we ngabo w'Imana Imana namubwira ngo ni wowe mbonye ko ari wowe ugomba kuja sinovuga Mose ko asimbazwe Yesu ni wowe mbonye mwumve mbabwire ni wowe mbonye ugomba kuja gukura bene wanyu mu buretwa muzi impamvu Imana yamubwiye iryo jambo Imana ntishobora kukubwira ijambo ngo igukoresha akazi utarumva amabwiriza yayo umva amabwiriza Mose Imana yamuhaye yamwiyerekeye mu gihuru caka umuriro kurya kumwiyerekera mu gihuru caka umuriro yari mubwiye Pasaka numwiri muri cya gihuru caka umuriro kuri Horebu Imana cyubahiro haleluya Imana yaramubonekeye mu gihuru caka umuriro muzi ko igihuru cyariko gisha ariko kidakongoka mbese ariko kiguma kigasha umuriro gusa wari wavuze ngo Mose yirukanswa no kuja kureba ishano riguye ngo aravuga ngo ese iki kintu kibaye ni igiki yirukanse ngo Imana yamubwira ivugira muri cya gihuru iramubwira ngo kwetura inkweto ngo kuko ahagaze arahera ngo Imana imwibwira izina iramubwira ngo ndi Imana ya so ndi Imana ya Ibrahimu ndi Imana ya Yakobo muzi ico bisobanura ngibyo bisobanura Pasaka nibyo ronyine Pasaka nizatse umuriro nibyo bya bindi Eliya yavuze Imana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo uyu munsi menyekane ko ari we Imana muzamura amaboko ngo amara ahimbazwe Yesu nuko Imana yamubwira rero izo mbaraga ubonye muri kicaga gushaka umuriro manukuje mu giputa aramanuka ngo ashika akora imirimo yose umurimo wa nyuma yakoze nuriya yatubwiye yafashike yabwiye hawa amabwiriza y'umwana w'intama n'umwana w'ihene kurya ari kuriya nababwiye ngo bazawurye vuba vuba bitwaje inkoni ngo iyo niyo Pasaka y'Uwiteka amaraso yawe ngo muzayashira ku bihamambiro no ku nkomanirizo hanyuma ngo Mose yakoze akazi ariko yiruka bitayimo muri iryo joro amaze ngo abanyesiraheli barabatuka bava mu buretwa iyo Pasaka yo kwa Mose isobanura iki iyo Pasaka yo kwa Mose ni Pasaka yo gukura abantu mu buretwa Pasaka ubundi niyizi kura abantu mu buretwa aho ntimuhumvise duhimana icyubahiro ubundi iyo umuntu atararya Pasaka ntashobora kuva mu buretwa uburetwa muzi ico arico ni ibyaha buriya iyo umuntu ari gukora ibyaha bari imbata y'iki y'ibyaha mureke mbabwire timwukora inama muri abasore batanu ngo mukuru umwe muri mwebwe icaha kiza gikurwaho gusa na Pasaka iyo Pasaka ikugezemo nta wundi muntu uzusura kukubwira iyo urupfu rwa Yesu Kristo rukugezemo duhimana icyubahiro Rafael de la Porsche le glor mai gambo le kase mai agandole koma ya kanzile do kandi mureke mbabwire ikintu kigoye mu buzima bubaho nukuvaho icaha kiza kikugundira kikagufata kikakunyeganyeza jega narabikoze kandi twaza tubikora tuzi ko ari bibi ndetse bikaduhombya ariko kugira ngo bivemo tibikunde kandi ndetse wamara no kubikora ibyaha ukararurira ukicuza ariko ntibikunde kubivamo ariko umunsi Yesu yageze muri jewe haleluya ayindi discussion yigeze isura kubaho mureke mbabwira amaraso ya Yesu Kristo ntazagira n'imishikirano timuzamushikirana nayo nta negotiation amaraso ya Yesu Kristo yakugezeho niko Gerardine yavuze duhimana icyubahiro haleluya nikuwafasha habari hiyo muona buriya nubona kurakora ibyaha uri mu rusengero uzomenya ko Pasaka itarakugeraho Pasaka iyo kugezemo ntuzusubira
reka mbabwire gatoya ku maraso ya Yesu yageze ku musambanyi arabireka yagera ku musizi akabireka ariya maraso ya Yesu ariya maraso ya Yesu aranagaza Yesu tigeze umenya yambaye ishusho y'icyaha aho Chemunyaza wakomeye Imana mpabwimbabazi Yesu shimwa ko wangishije Yesu shimwa ko wangishije Yesu shimwa ko wangishije Yesu shimwa ko wangishije igitonyanga cy'amaraso umva mbabwire uyu mugoroba kigutibukeho igitonyanga cy'umwana w'intama w'Imana haleluya gikora ku buzima bwawe iyo ni pasaka yakangahe pasaka yakangahe iyo ni ya gatatu zamuri Imana ishubahiro zamuri Imana ishubahiro haleluya ukuntu aringiye ariko ikintu kinshimishije ni kimwe nuko tutigeze dukurwaho ibyaha n'imiryango ndio twigeze dukurwaho ibyaha n'amafaranga twigeze dukurwaho inama ibyaha n'inama z'abantu ahubwo twakuweho ibyaha n'amaraso ni naho umunezero wacu wose uba ndio umunezero wacu wose uva mu kubabarirwa ibyaha mu kuva mu buretwa ubu turi imbohore mu izina ryande rya Yesu Zamenye icyaha yambaye ishusho y'icyaha Chemunyaza wakomeye Imana Yesu tige zamenye icyaha yambaye ishusho y'icyaha Chemunyaza wakomeye Imana kandi ngiye kubivuga ibindi mu minota 15 zamuri Imana ishubahiro ahimbazwe Yesu haleluya turashima Imana ko twavuye mu buretwa amen bw'ibyaha ndio ubu ngubu tukaba turabana biki Imana tukaba turabana b'Imana twabikuweho gusa niki n'amaraso y'umwana w'intama w'Imana pasaka ya kane niyo kwa Rahabu muzi umukobwa witwa Rahabu yari indaya 100% ariko yizeye isezerano nubwo abanyecumbi bavuga ko yarandutaye
ariko abafite ikimenyetso bizeye isezerano. Rahabu yizeye isezerano. Iryo sezerano ryizeye gute? Muzi ko Rahabu yabonye abasore babiri b'Abanyesiraheli kandi yaragize amahirwe yuko abonye abakiriya babiri bagomba kumuha amafaranga iduburi kubera ko yari indaya we izwi. Yari afite n'icapa cyanditse, yagendaga n'igicapa cyanditse ko ari indaya. N'inzu yiwe yari yanditseho ko yari inzu y'indaya kuko yarazaga abagabo bose bamoko yose. Babasore bombi bose yari yabarambitse ikiganza, baragenda ngo babone inzu y'indaya bariyo binjiramo, bacinjiramo gutya ngo Rahabu barebe gutya lope elasor. Rahabu ngo barebe gutya, ngo barebe gutya, yamabona ko bataje gusambana, yamabona ko bari ikimenyetso, ngo amare yamabakirana umutima mwiza, ngo amare yamavuga ataba abantu bo muri Yeriko barabica, yamabahisha. Rero aho yabahishe ubwo kera iperereza ribariraje, baza kubaza ngo hari abantu bageze hano b'Abanyesiraheli, none rero baduhe. Kera yabahishe aravuga ngo bagiye ahubwo nibakurikire vuba batararenga iyo bari bushe. Maze ngo Rahabu ngo asanga babagabo bombi aho bari babasore bombi. Mwumve mbabwire rero Rahabu ikituma Rahabu ahimbazwe Yesu. Rahabu aravuga ngo mwebwe ngo ico mbakoreye none ngo bamupfuye, ariko ngo amagara yanyu nkije none ngo namwe murakiza yanje. Za muri mani cyahiro cyane murakiza yande ayanje. Umva ikintu kiza gikiza amagara y'umuntu ni Pasaka. Ngo baramubwira ngo ngahe tugira isezerano, dusinyira isezerano. Ni munsi nyira isezerano yuko igihe muzazira tutazarimbuka twebwe tuzagira ikibazo. Kandi ndabizi kuko Imana yanyu ari Imana yo hejuru no hasi. Turabizi Imana yanyu kuntu yasizigize Egiputa, turabizi Imana yanyu kuntu yagiriye Siyoni nabi, turabizi Imana yanyu kuntu yaciyemo inyanja, kandi turabizi ko Imana yanyu izaza muri iki gihugu. None ngaho ni munsi nyira ikimenyetso cy'ukuri yuko ntazagibwaho n'urubanza. Yamavuga tese na data na mama n'abakuru banje n'abarumuna banje nabo bazabe muri inzu. Ngo bamara baramubwira ati ikintu gusa gishobora kugukiza gusa ni kimwe, twebwe nta bubasha dufite ariko dufite isezerano, kandi iryo sezerano ni isezerano ry'amaraso. Ngo bamare bamuhereza agashumi kagozi kumutuku baramubwira ngo akangaka urakabona ugenda ugafate numara ugashire kuri iyi nzu, igihe tuzazira kazabe kamanitse ahangaha. Uko niko byagenze igihe baziye. Duhimana icubahiro. Iyo Pasaka isobanura iki? Isobanura ngo amaraso ya Yesu ararokora. Amaraso ya Yesu yonyine niyo azarokora. Duhimana icubahiro. Niyo yaturokoye. Haleluya. Rahabu yahise aba umugore w'Umunyesiraheli. Pasaka ya kangahe ya gatanu? Pasaka ya gatanu niyo kwa Yoshua. Niyo Gilugari. Munsi bambuka neza mu masezerano. Imana yababwiye ngo Yoshua ngo abagabo bose bagire guteba kebwe ngo kugira ngo bakurweho igisuzuguriro ngo abanyamahanga babasuzuguraga ntibo kwinjira mu gihugu cy'amasezerano badakuwe igisuzuguriro. Ngo amaze ngo akora gusa gahunda yo kubakeba, arangije rero abaremera Pasaka. Iyo Pasaka rero Pasaka nizi dukuraho igisuzuguriro. Bareke mbabwire umuntu wese utarakira Pasaka habe nubwo yobyina habe nubwo yosara habe nubwo yogira gute abakiriho igisuzuguriro, ariko iyo iriho Pasaka haleluya kiza kidukuraho igisuzuguriro ni Pasaka. Pasaka ya gatandatu ni ya karindwi ni Pasaka zo mu bana. Iya mbere ni ya kwa Hezekiya, umugabo witwa Hezekiya muzamwumva Imana yongeje imyaka ingahe 15 kuri ya sikindi. Imana yari kwibutsa Imana ngo nta munsi nakoze iki kujya ni Pasaka n'urusengero yari yatunganije, ariko Hezekiya ni umugabo uteye ubwoba. Ahimbazwe Yesu. Haleluya. Aremera Pasaka Abanyesiraheli n'Abayuda hamwe ngo abaga umwana w'intama. Ikindi yakoze ngo nuko ngo urusengero yarwojeje ngo ararutunganya kuko rwari maze kujwa ibirwamana nyuma y'imyaka 36. Amaze ngo Hezekiya ararweza arutunganya rugubaka rusana, amaze ngo arangije ngo baremera Pasaka y'umwana w'intama. Hanyuma rero iyo Pasaka izitwa iki? Iyo Pasaka yo kwa Hezekiya yitwa ngo ni Pasaka ngo yo gusubiza agaciro urusengero. Mureke mbabwira abanaziri agaciro mufite suko muri benshi cyangwa se muri bake cyangwa se suko muzi kuririmba no kubyina, siko gaciro kanyu pi. Agaciro kanje suko mpagarara hanga ngo ndabwiriza. Agaciro k'aba pasiteri suko bayoboye urusengero, siko gaciro kabo. Agaciro k'umukristo wese waho ni Pasaka. Aho ndimuhumvise ariko niko kuri dokelebo kosi ayolokolo. Hezekiya asubiza agaciro ke, asubiza agaciro urusengero. Kandi iyo tuvuze urusengero tuba tuvuze imitima yacu. Ukuru urusengero rw'Imana uko uri urusengero rw'ike Bibiliya iravuga ngo ntimuzi yuko muri sengero za Kristo ngo umwuka w'Imana akaba ari muri mwebwe.
ndavuga ngo agaciro ufite sikindi niba uri umukristo. haleluya. Niyo mpamvu urimo kubona abantu barirase, umuntu ari mu gupfa kuzuzwa gusa rimwe, yapfa kuzuzwa akamazamura akaboko gutya, akamazamura akaboko gutya. Ntibishoboka. Reka mbabwire, mwumve mbabwire, Imana Yesu yaravuze ngo numara gukora umurimo w'Imana ngo ujye uvuga yuko uri umukozi w'imbura mu maro. Ariko ni wuzuzwa ukabubonye gusa kantu kamwe bubiri, uramutangira bagusabe audience hariya. Audience shenge icumba. Ntimubyumvise. Mwumve mbabwire, kwa Yesu nta audience yigeze ibaho. Nuko ba Petero na ba Pawulo kandi afishe ya Pawulo, kuvuga ngo afishe iriho Pawulo na Petero nigeze kuyibona rimwe. Ko muratekereza ngo iyo afishe Petero ni wari wayoboye, Pawulo ari wo muvuga butumwa. Ahimbazwe Yesu. Mwebwe ko murabona byari bimeze nka gute? Umuriro. Umuntu ari mu gupfa kugira gutya ngo mushire kuri afishe, ukamusanga yamyuzura umuhanda ngo ni runaka ni runaka. Mureke mbabwire, iyo wizamuye Imana izigira gute? Izikumanura. Ariko iyo wicisha bugufi Imana izigira gute? Agaciro dufite twebwe. Reka nkubwire, nuzoza ubona urabshinye neza, uvugije pendo neza, ukabona bagukubira amashi, ayo mashi ukazuyakira, ahubwo uzuvuga ngo ni wewe ujya kwibi. Haleluya. Hari abantu bariho ubunyine baba pastori, ubu ngubu kubabona ni 50,000. 50,000 ani makeya. Ha? Ani makeya cyane. Ahimbazwe Yesu. Nta mugabo muzi wazaniye Petero ifaranga, kandi gasi ifaranga zino zoroshe ni feza. Yari kwa muzaniye feza ngaho, naje ndagira ngo mube nk'abampa kuri zo mpano. Petero aramubwira ngo fana izo feza zawe, ngo ubuntu bw'Imana ntibugurwa. Haleluya. Ese muraho? Oyashi. Ndasa nubakoreye nko ku kintu. Mva mbabwire rero, agaciro kacu. Abanaziri nimubona muguwe neza, nimubona ko mumeze neza, nuko tubashimye mwama muvuga ngo ahubwo turacari hasi cyane. Ni wowe Mana dukeneye. Za muri Imana ishobora cyane. Ahimbazwe Yesu. Pasaka yaganga ya karindwi. Ni Pasaka yo mubami n'ubundi ni ya Yosiya. Yosiya mutekereze yayoboye afite imyaka 8. Ngo ashaka Imana ya sekuruza Dawudi. Ntiyashaka Imana ya Amoni na Manase, ise na sekuru. Kandi bayoboye imyaka 57. Ngo amare yamashaka Imana ya sekuruza Dawudi. Ico yakoze rero urusengero rwari rumaze gusenyuka, ararusana. Umunsi barusanye ngo babona umuzingo w'igitabo. Umuzingo w'igitabo wari wararengewe n'ibishingwe. Mureke mbabwire, duhe Imana icubahiro. Arengeye gutanga rero uya gutya yigihuha igahuha gutya. Duhe Imana icubahiro. Za muri Imana icubahiro. Haleluya. Neza ngo bariko basana bashafani, ngo bariko basana babona umuzingo w'igitabo, ngo barangije barawusoma, ngo basoma amategeko, ari kire gitabo cy'amategeko nyine 5, ngo barasoma bahera mwitangira Imana yari mijuru n'isi. Baragenda baravuga ati igitabo tugomba kugishira umwami tukaje kwisoma kukimusomera. Ngo bagenda imbere Yosiya, ubwo hari mu mwaka wa 16 wiwe, ngo baragenda barakimusomera. Yosiya rero ako Yosiya yakundaga Imana mugato. Niba hari umuntu nkunda muri Bibiliya ni Yosiya. Niwe muntu wakoze reforme gutyo, impindura amatwara, kandi uwo bakoranye ni Yeremiya. Kandi mugomba kuzamukorana muri babiri, kuko hari icushoboye no hari icundi udashoboye. Za muri Imana icubahiro. Maze ngo Yeremiya, haleluya. Maze ngo ico gitabo gisoma, ngo bagisomere. Yosiya aje kuvumburamo za Pasaka mu Giputa, kwa Rahabu ya Yeshua, ndetse n'izindi zo kwa Samweli. Ngo amare yamavuga ati ibintu byakunze, ubwo mbonye Pasaka ko ari kiza abantu ntakindi. Muzi ico Yesu yakoze? Yosiya yazamuye abagabo bose b'Abayuda, abazamura umusozi, bose arabarahiza, arababwira ngo mwese mugomba kurahira yuko mugomba gukora Uwiteka n'imitima yanyu yose n'ubwenge bwanyu bwose, kandi gakugahayo apana mwuka, apana nk'iki gitaramo tubembereza neza. Abagabo mwese murahire, utarahira kubitwe. Dore murahire mwese ko mugiye gukorera Imana, gushaka no kudashaka. Muzi ko Yosiya ni wo banje aravuga ngo njewe ngo ngiye gukorera Uwiteka Imana yanje ngo ibihe byanje byose byo kubaho. Abagabo namwe mwese ni murahire rimwe, natwe tuzakorera Uwiteka iminsi yacu yose yo kubaho.
ngo bamare rero ubwiza bw'Imana bururuka kandi ndahiro y'Abanyesiraheli yari komeye yarahiraga byarabaga ubwiza bw'Imana ngo bururuka. Yesu yaravuga ati sasa ubwo murahiye mwese imitima yanyu ko mgiye gukorera Imana ngiye kubaremera Pasaka. Ategura umwana w'intama amaze ngo ayikubitemo gutya Pasaka bayiteguye zamuri Imana icubahiro ngo bayitegure gutya ubwiza bw'Imana ngo bururuka igitaramo kiraba Yeremiya ngo batangira kwerekwa. Ahimbazwe Yesu. Ubundi muri Pasaka niho abantu bazaberekwa. Duhe Imana ndayibonye Pasaka itangiye kwinjira nko mu basore bamwe hano itangiye nko kwinjira gutya noneho ngo baranezerwa. Uwo munsi Yosiya yaravuze ngo tugomba abantu bose bagomba kurya ngo amara bari wo wikoresha fundraising wenyine. Abandi yaranezerewe Yosiya yamavuga ngo fundraising turayikora ariko nije utanga nje nyine abandi mureke. Ko munsi Yosiya yakoze igitangaza yamye avuga mugende muzana amatungo yose yiwanje ihene n'intama n'inka muzizane hano. Barazana igice cyose barakizana barabaga ngo amare akazahereza umuntu wese umushito w'inyama apana brochette. Mushito w'inyama wikorera ugende ugere mu rugo nabana nirobe ry'umutsima mugende musangire apana brochette. Abanyeshiti bazi umushito w'inyama umugabo akama yikorera haleluya ngo umugore n'abana bamubasa ngo bakavuga ngo iyi ni Pasaka y'Uwiteka twariye. Duhe Imana icubahiro cyane. Ahimbazwe Yesu. Ahimidiwe Yesu. Mbabwire uyu mugoroba umuntu wese nugera mu rugo utahane Pasaka y'Uwiteka. Ndio. Zamuri Imana icubahiro cyane. Ahimbazwe Yesu. Haleluya. Pasaka ya munani Pasaka ya munani. Mwayibonye ke ni Pasaka ya chef ni ya Yesu Kristo. Zamuri Imana icubahiro. Yesu tigeze umenye Icyaha yambaye shusho y'icyaha Temunyaza wavomeye Imana Yesu tige zamenye icyaha yambaye shusho y'icyaha Temunyaza wavomeye Imana abasore batoya muzamunanirwa no kugira amafyeri muri kumubyina ako Yesu Kristo barimo ukananirwa kugira no mafyeri byibura Yesu tige zamenye icyaha yambaye shusho y'icyaha Temunyaza wavomeye abasore bahangaraye usanga yarahangaraye muze mwiyorosha Yesu abari Pasaka y'Uwiteka Pasaka ya munani nimuvuge ngo Pasaka ya munani Pasaka ya munani Pasaka ya munani ni ya chef ni ya Yesu Kristo. Duhe Imana icubahiro kandi ahimbazwe Yesu. Pasaka ya munani ni ya Yesu. Iyo Pasaka ya munani ni umunsi Yesu yageze i Kalivari. Yewe Gorigota sizakwibagirwa Yewe Gorigota wambereye incungu Yewe Gorigota uri uw'agaciro Gorigota Yesu umunsi bamufashe mu gashamba k'Igetsemani ngo yabize ibyuya ngo bisa n'amaraso tandile solo mayanga ayilobwe bwaya kai solowa ayibulukuru wanga ya sesele boyo basara ayigolokolo baya sisele goloba ya katiledo elogera ngiri yukosulumanga ya sagayo muzivyo byuya yabize bisa n'amaraso ngo nuko yarabonye ko agiye kwikora ibyaha byawe mu isi yose kera yari yabyikoreye byose harimo ibyaha byawe n'ibyanje n'iby'abandi bose adilo pepuna ayilongira imayi kasa ayingoluku suma yakabera etara turarinzwe nidutinya turashinganishijwe twababariwe ibyaha nta rubanza ruturiho turarinzwe nidutinya turashinganishijwe twababariwe ibyaha nta rubanza turarinzwe nidutinya turashinganishijwe twababariwe ibyaha iyo nta rubanza turarinzwe nidutinya turashinganishijwe twababariwe ibyaha nta rubanza ruturiho iminota umutobore tubyina iminota 20
nukuri kw'Imana hari imbaraga z'Imana zururutse zamuri Imana icubahiro cyane. Ngwino nyura aha ngaho ugende gusa ntiyagire umubaza ijambo. Duhe Imana icubahiro. Nahimbazwa Yesu. Haleluya. Turarinzwe nidutinya, turashinganishijwe twababariwe ibyaha. Turarinzwe nidutinya, turashinganishijwe twababariwe. Turarinzwe nidutinya, turashinganishijwe twababariwe ibyaha. Ahimbazwe Yesu. Haleluya. Indi muvuzi. Ndazumvise. Atodera. Angila ko. Mekela po. Era shalom. Sema devise n'inganda ya kati. Aho. Moteur devise. Aho. Arrestation de coût. Changement de masse. Accord. Niki imfizi zigiye kurwana iyo mutazikishije. Ahimbazwe Yesu. Haleluya. Kucyumweru wararirimbye gutya. Tuzobonana muri konseri yanyu. Nzoba nyirimo yose. Duhe Imana icubahiro. Afolo. Nahimbazwe. Haleluya. None Imana yatanze Yesu. Ako yewe. Imwikoreza icyaha cyacu. Ngo amare areba uburemere bwacu. Ngo amare ava ibyuya bisa niki? Amaraso. Baramushorera baramujyana bamugeza mu bucamanza. Aburana imanza zitanu gutya acigenda acuragana. Arahava agira gute aje ku musaraba. Ngo agera ku musaraba avuga amagambo arindwi. Ijya gatandatu avuga ibintu birangiye. Ngo arangize rero ageze ku musaraba neza bwite aho hagazeho. Hama haba ibintu bingahe? Hama haba ibintu bitanu. Umwenda wo kingirije ahera ngo utabukamwo kabiri. Ibyo reka tubireke. Wamaze ngo ibitare biramenagurika. Uyu mugoroba ku bwa Pasaka ibitare bimenagurika mu izina rya Yesu. Meneka! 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 Tera. Bukeye Yesu arazukana n'abera bose. Pasaka ya munani ya 9. Ni Pasaka y'intumwa. Niyo Yesu yasigiye abigishwa. Niyo natwe turiho none. Iyo Pasaka yitwa gute? Yitwa ngo tuze duhora tumwibuka. Yesu ngo yamanyaguye umutsima. Ngo amaze kumanyagura arawushimira. Ngo aravuga ngo iki ngiki ngo numubiri wanje ugiye gutambwa ku bwa benshi kugira ngo mubabarirwe ibyaha. Ngo kandi ngo muzahore mubyibuka. Ngo arangije afata n'igikombe. Ngo amaze ngo aragishimira. Ngo aravuga ngo iri ni isezerano risha ry'amaraso yanje. Ngo afa ku bwa benshi kugira ngo mubabarirwe ibyaha. Arangiza aravuga ngo iminsi yanyu yose igihe ntaragarukira ngo muzeho muhora mubyibuka. Ndagira ngo muzamubona abakatolika uko basenze kose bazanywa ameza. Kurya kiriya ni igikorwa cyo kugira gute bari babibutse Yesu. Tera. Niyo mpamvu rero Meta hosta. Shabla. niyo mpamvu rero nta gitaramo kibaho kitarimo Pasaka. Nico Yesu yadusigiye niwo murage. Nukuvuga ngo muze muhoti kasa Tera tasopeni. kandi zose kuyatanga. Cyane uzaze. Za muri Imana icubahiro. Ako yemye. Ahimbazwe Yesu. Haleluya. Nimuzamura amaboko kandi rimwe. Nahimbazwe Yesu. Niyo mpamvu ngo intumwa ngo zahoraga zamamaza gupfa no kuzuka. Ngo zikongererwa imbaraga. Ngo bakongererwa n'abakizwa. Ububasha bwacu n'amagambo yose tuvuga. No mu ngo zacu n'ahandi tunyura hose. Tugomba kuvuga ko Yesu yapfuye akagira gute akazuka. Nubwo butumwa butaza bukoze iki? Iso. Pasaka ya 10. Ni muhimana icubahiro. Henofas. Izindi Pasaka zose zabayeho hasigaye gusimwe. Iyi imwe gusisigaye niyo tuzorira mu bwami bw'Imana. Umwana w'intama. Za muri Imana icubahiro. Iyo Pasaka rero ni yihe soza kugira ngo umuduhe iminota nk'itanu wa itanu tube nk'ababyinnyi. Ndumva icaka caje kera ngeza ahantu kandi iyo Pasaka ikintu tuzoyikoramo gusa ntavuga butumwa rizobamo. Hazobamo kuririmba gusa. Tuzaririmba. Twese urufaya. Iyo Pasaka ngo hazabaho ibintu
ubwoba ngo abantu bazoba baturutse hirya no hino ku isi. Ahimbazwe Yesu. Ngo bazoba baturutse hirya no hino ku isi ngo duhure na ba Ibrahimu. Ese muzi Ibrahimu yavuze mu kanya? Buriya murabe Ibrahimu kunta ari shefu. Ibrahimu n'ubu niwe munsi umuntu wese ufa none agapfa yizeye azaya amaje mu gituza cya Ibrahimu. Aho niho Yesu azakorera visite, naho gusa mu gituza cya Ibrahimu niho azabasurira. Uko Ibrahimu bose arabafasha gutya mu gituza za muri bandi cyubahiro. Haleluya! Uwo munsi ngo abamarayika barawurebye barawurunguruka gutya ngo barawishimira ngo baravuga ngo yaba natwe twari tumeze nk'aba Jacques, ngo twari tumeze nk'abandi ababigabo hano n'abandi ngo barawurebye uwo munsi ngo baravuga ngo uriya munsi aturiya munsi uteye gute. Abamarayika ngo bazaba protocole amaze ngo Yesu ngo azaza ngo amaze ngo atunguke nk'hariya natwe ngo dutunguke nkaha turi kumwe na ba Ibrahimu na ba Mose n'abariya bose bapfuye bizeye za muri bandi cyubahiro cyane. Bonabera baza mugwa. Igitabo cya Yesaya hazavuga ngo azatubagira ibibyibusha ndetse ngo tuzashabira nk'inyana zo mu biraro. Ahimbazwe Yesu. Ariko ngo ikintu azadukorera cyambere kugira ngo twinjire mu bwami bw'Imana ngo azaturemera Pasaka. Iyo Pasaka rero yanditse hehe? Yanditse mu Jayishu. Ari naho Yesu yasezeye abigishwa biwe arababwira ngo amaze kumanyagura umutsima no kushimira igikombe arababwira ngo tuzongera gusangira ku mizabibu ngo ahubwo tuzongera gusangira Pasaka mu bwami bw'iki bw'Imana, mu bwami bw'Imana. Iyo Pasaka rero yanditse mu Jahishuwe igice cya 2 ngira ngo haravuga ngo icyo gihe ngo unesha ngo nzamuha kuri Imana yahishwe. Iyo Mana yahishwe rero ni umutsima ari we Yesu Kristo. Iyo Mana yahishwe rero mushonje muhishiwe mu izina rya Yesu. Haleluya. Mushonje muhishiwe hari Pasaka mubikiwe kandi iyo Pasaka izinjiramwe abameze gute? Abamesha ibishura byabo mu maraso y'umwana w'iki? Maraso y'umwana w'intama w'Imana. Bifurije iyo Pasaka mu izina rya Yesu. Haleluya! Igihuriro cyabera bose bavuye mu isi banesheje isi na Satani ndetse n'umubiri tuzaza muri bendera n'umwana w'intama wanesheje muri bendera n'umwana w'intama wanesheje. Bwira mugenzi wawe ngo kwifurije iyo Pasaka yahishwe yo mu bwami bw'Imana. Iyo Pasaka yahishwe ahimbazwe Yesu. Haleluya. Ngo nitumara kwinjira muri iyo Pasaka ngo azatwereka nibuye ngo ryanditseho amazina yacu ngo kandi iryo buye ngo rifite izina ngo ritigeze rimenywa n'umuntu uwo ari we wese ngo keretse nyiraryo. Turashima Imana ko amazina yacu azwi mu bwami bw'Imana. Yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo ntimwishimire ko mwakijije abarwayi ngo ahubwo mwishimire ko amazina yanyu yanditswe hehe? Aza yandikwa ku ibuye kandi ngo ryandikishwe ikaramu y'icumu. Nimwakire Pasaka mu izina rya Yesu. Nimwakire Pasaka mu izina rya Yesu. Akira Pasaka mu izina rya Yesu. Pasaka nizihindura ubuzima bwawe. Pasaka nizihindura imibereho. Pasaka nizituma umuntu aba umugabo. Agaciro dufite tugafite ku bwa Pasaka. Kandi iyo Pasaka nizi gukura mu rwego kabushura mu rindi. Tuva mu mbaraga tuja mu zindi. Tuva mu mbaraga mu bwiza tuja mu bundi. Akira Pasaka mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Shimwa musaraba nkunda, shimwa nawe wamva nziza, ariko cyane umwami Yesu. Shimwa yewe Golgotha, shimwa musaraba nkunda, shimwa nawe wamva nziza, nawe ariko cyane umwami Yesu. Shimwa yewe Golgotha, shimwa nawe musaraba nkunda, shimwa nawe wamva nziza, ami nawe ariko cyane umwami Yesu. Shimwa yewe Golgotha, shimwa musaraba nkunda, shimwa nawe wamva nziza, ariko cyane umwami Yesu. Ami nawe shimwa yewe Golgotha we
kwicara hano nziza ariko we ariko cyane